Jihad aba ari mu kazi nyine, bariya barasama bakamutuka bakagira ibiki, ntabwo baba bazi ibyo aba arimo, aba ari mu kazi. Abo babatuka muzajye mubihorera, mubareke. Nta munsi n'umwe uzabona baje ku mbuga zawe ngo bagusekere. Bazakubwira nabi, bagutuke. Aha niba ushaka kureba uburyo twebwe badututse, uzasure imbuga zanjye urebe. Badututse nijoro, badutuka ku manywa, badutuka ku babyeyi, baradututse bitubera ikiraro, kugeza n'uyu munsi ntabwo turacika intege. Jihad ngo ari musaza wanjye? Yego. Ayo mahirwe nayakura he? Nakubwiye ngo umusaza wanjye uko yaba ameze kose, yaba ari musaza wanjye, namukunda na cyane ahubwo, ukumva. So rero Jihad nibagera bamuhe n'amahoro. Kagome we, Kagome we, Kagome, twagukunda cyane ariko biransuragiye. Umva nkubwire, waka uzabanze uhandure ayo mavunja akuri ku rurimi. Aha ubanze upfune ibyo bimwira, ubone kuza hano. Ngo jewe ngo n'Imana itinya u Rwanda. Kuvuga u Rwanda nabi Imana iramutinya, turabibonye. ntabwo ari byo bizabakiza iyo kanseri murwaye. Free, free Ingabire Victoire. Ngwino werekane uze kupakarita yawe. Free, free. Niba mushaka freedom, mubanze mugende muharure izo minwa zanyu. Ibyo binwa biri kudutera iseseme, mubanze mubiharure, mubiharuze inzembe, nibyanga mubiharuze n'indiga, mubone kuza hano muvuge ayo mateshwa yanyu. Ngo mwarafunze, murafite neza, ndibageragere niho ndi kuvugira. Ku giti cyanjye jyewe nifuza ko bamuzana ari inyama gusa bamubagaguye, Mwaramfashe. ukuboko bakagushira ukwako, ukuguru ukwako, Mageragere urambwira ngo nize. ndetse bakibanda ku rurimi, ururimi bakaruzana Simwanyoheje. barwereje. Ibyo yavuze ni byinshi, yari yaraturambiye. Mukuremo amaso, aze nta atakiri mu kankiko. Yewe nibyo nifuza.